nguhaye ikaze kandi ndakwifuriza ibihe byiza wowe ukurikira Top Up TV buri munsi by'umwihariko wakoze subscribe mpora nkushimira mbikuye ku mutima. Uyu munsi rero tukaba tugiye kureba ibirimo bivugwa kuri DJ Brian, aho DJ Brian mu minsi yashize byagaragaye ko yakoze surgery yo kunda, yakoze surgery yafatse zo kunda bakazibaga akagira mu nda zero nk'abana bakiri bato. Ewana biragaragara neza mu mafoto yagiye yifotoza, byaragaragaraga ko nawe ari free kuba yakwambara utwenda tugaragaza inda ye, si nka mbere uko byari bimeze. Yari afite inda nini cyangwa se umubiri wo kunda wari munini ku buryo atari ari fier, yanambaraga ibintu binini by the way. Ariko ubungubu ikintu kirimo kivugwa ku mihanda cyane cyane n'ukuntu amavideo n'amafoto akomeza kugenda ashyira hanze cyangwa se asangiza abantu ku mbuga nkoranyambaga ze, bigenda bigaragara ko inda ye yongeye kugaruka itakimeze nkuko yari imeze akimara kwibagisha. Ibi ngibi rero n'ubundi yo wakoze siporo cyangwa se wakuyeho inda yawe ukoresheje physical exercises, iyo ubirekeyeho gato irongera ikaza. Rero n'ubundi inda ni ibintu urya, biterwa n'ibyo urya. Buriya bakavuga bati wasanga akunda kurya ibintu birimo amavuta menshi, bikaba byatuma inda ye yongera kugaruka. Nibyo bikomeje rero kuvugwa ku mihanda cyane ko uyu DJ Brian bakibaza bati sazongera asubireho bongere bayibage cyangwa se bizagenda gute. Kora subscribe rero kugira ngo updates buri munsi zijye zikugereraho ku gihe hano kuri Top Up TV.